Tonje kwa ikaza wakuri chie 3D TV bose tuwa suza umuherere majefo majaruguru Iburasi ya zuu iburenji la zuba umuji wa chigari Turabizi neza kwa umeze neza chane Turabizi urugwana rwabaye Amatano ubuki turabizi kwa umeze neza Abantu bari mu ntara yacu ya gatandatu diaspora Turabasuje kandi twizeye ko umeze neza Nta kibazo na gito mufite I Burundi, Uganda, Tanzania Abumva ikinyarwanda bose tuba tugize Kwa mudukurikiye comment zanyu turazibona umunsi ku wundi Twavuze tuti uyu munsi ntago turi buze kujya kure y'ibyishimo tumaze iminsi turimo kubona bicaracara mu itangazamakuru ni ubukwe bwa Seti ndetse na Nyabitanga Seti tumenyereye muri Zubi Comedy agira gutya abayisengere Nyabitanga nawe babana muri Zubi Comedy abantu bati ntibisanzwe ko abastari babiri babana ndetse bakarwubaka ariko byatunguranye kandi tubona byabayeho aha ubukwe rero bumeze neza cyane ku mafoto twagiye tuyibona ntago bigeze batwemerera ko tubutaha nk'itangazamakuru kuko baravuze bati ntago byemewe kubera ibihe turimo ariko twageze dufite kugenda tubona amafoto yabo n'ama video bigenda bicaracara twaje kumenya makuru rero ko ngo bagiye kujya mu kwezi kwa buki turaho tuti mbere yuko bagenda natwe tugomba kwereka abanyarwanda yuko tukabereka ibirimo kuba cyangwa se byabaye byose bakamenya inkuru y'imvaho kugira ngo ntihaze kugira ukomeza kuvuga ngo ibi bintu koko byari byo ntago byari byo twaje twaje kumenya koko ari ukuri ibindi byose tugiye kubibona nitugera kuri tere aho turi ubu ngubo turimo tubona imodoka zinjira mu gipangu barimo zitandukanye tubonye imodoka y'umustari Junior Giti turavuga tuti ko byagenda kose Junior ntago ari buze kutwima amakuru nubwo arimo kugeramo imbere akaza kugaruka hanze ameze nk'ugaruka aseka tugiye gufata akanya tukaganira nayo kugira ngo tumenye koko ibintu bimeze bite abantu bose ko binjira bagasohoka baseka abandi bakinjira tubona bikoreye ibije gusura urugo rushyashya turaza tuti uko byagenda kose turaza kumenya ukuri nyakuri tumenye aho biherere ndetse naho birimo kugenda bigana hari abastari batandukanye ariko muri abastari twabaye Junior reka tumwegere tuganire nawe mu rwenya rwinshi cyane ha jonzi cyo ntago biba byoroshye iyo umustari nk'uyu nguyu cyane cyane nka Seti umenyerewe muri Zubi cyangwa se umenyerewe muri comedy nyarwanda ubukwe bwe bwabaye igitangaza ku bantu bose bavuze bati uko byagenda kose biraba ari bitwenge gusa araba ari uguseka gusa uru rugo ruraba rumeze rute guhera ku mukozi wo mu gikoni kuzamuka kugera ku mukizi wasuye nzi neza ko nta muntu umwe ubu utarimo guseka kuko natwe haduherereye turabona uko abantu binjira tugatangira guseka nta muntu wari wamenya ibirimo kuberamo imbere Julia ndimo ndamureba hanze rero hariya ku muryango reka tuze dusabe batwemerere turebe ko ari budukundire tukaganira nawe tukabasha kumenya irimo kugenda biberamo imbere bitandukanye nubwo twumva harimo urusaku rw'abantu benshi cyane batandukanye ubwo ngo twemerere tukaganira nawe twaje tumenye ngo birava hehe biragana hehe bimeze bite nubwo mbere twakiriye icyamamare cyacu Junior Giti kuri kamera ndetse na mikoro za 3D TV nubwo tumusanze hano cyane hatoroshye barayihabaye ngo bwita ngo ni ubushwere mu kigani noru nyankore ni ikigani niki ngo ni ubushwere bwa Seti nani byivugiye iyo bivanye bisubiza ibikuye Junior bimeze bite papanje nsaba musaza nubwo wanze ko tugufatira mu hariya interview cyangwa se ngo tufate amajwi yawe ayo ni amahano nangwa nari waje mu rugo rwawe n'amafoto twaye kwibyirimo winjira uje mu rugo rwabo ari intambara bigeze nibwo nisaba cyane ndashimira imana ibyo mboneye ndani mu nzu gusa ndikanze natangiye nzigo ni burage mbona amatangazo ya Seti ko agiye gutura hasi ni ne akakanya ibintu ni byabaru kumbe gahunda zari seri naje ku verifya ndahageze nuko ndinda byishimiye nyuma yo kwinjira mu gato nyine abantu bose bazi Seti bamuzi neza umusengere nta gatege nta kabaraga ibyo yarayemo usanze nta kabaraga kifitiye abantu benshi cyane batangiye bavanga ibintu byo gutwika ngo ni byo gukina ngo ni ibyo byose ibi bintu biri seri ko ngegezemo turaganira abantu bari benshi urujya n'uruza ni benshi baje nkanjye kandi barimo ni bandi barimo batwangiye ko twinjiramo abantu barimo benshi cyane baje kuverifya rero koko nyine bya nyabyo umuhungu yaba yatuye hasi nyine nk'inshuti yacu rwose ni uburyohe urumva abantu benshi batwagiye ko twinjiramo barimo baravuga bati natangaza amakuru dushaka nubwo se tari umustari nubwo ari iki mugume hanze ku muryango ndavuga niko byagenda kose Junior we ni inshuti yanjye ntabwo ari bure kumbwira ukuri harimo abantu njye ntabwo nakemana interview mba mbizi ko mukeneye kubaho rwose ntabwo nabakora akunda ntiwadupfa ku munwa niwo mugati wanyu ntabwo nabyanga harimo abandi Junior abantu barimo benshi wenda abantu barimo nuko nyine barimo kuza mu byiciro harabo duhuye bagiye harabinjiye nsanzemo indani
gusa bareke bivugire ariko abastari bo barimo pe oya harabancitse harabanyangiye ko nirwa navugana nabo ariko ibyo byose harabantu mbonye muri hari hanze mwe murasuhuzanya wowe ntibana kwangira yego uramugabo mwari muhagaranye warufite imodoka ijya gusa n'ubururu nini abantu baje nyine gutara inkuru Austin yarahari ugaje ko verifya ese ndanwe mwari kumwe urumva Austin ni numu ex uyu mukobwa seti yarongoye numu ex we yaje cyangwa bishimangira niba tazanya amarozi ngo ahubwo bukabwica ako se tubanze yarongoye umukobwa w'umustari kuko n'ese debera nk'izimodoka zose zuzuye hangaje numiwe cyane natangaye urumva ngiye ntabwo nabyemeraga je nari nda gusambona amafoto inkuru ica ahantu hose mu CD7 dete tutunguranye cyangwa ni brag akomasaza nyine yatuye hasi chatuye hasi koko abantu ba Sandrine tubonye hariya nabo nje cyabazanye cyangwa nuko bari baje kwiye Sandrine bayingana bose baje ku verify ako seti abantu batamwizera gese nawe nako mwizeraga akanye nazo kwari brag nazo na gatwe ko nyine kaba ko bayi bikigari ega nta mukobwa yunyi nurongora mwana babihenze niyo mpamvu n'impamvu benshi babyivanyemo ngo nta bukwe n'ubu gukene waramutwerereye se ati mutwerere iki se ndetse niyo invitation reka na aho jenswe ari burage ako munyine conscience zagenye basugiye akantu ko kwiyondora none aranambeke ngaje kujya mu buhindi n'ubu natwe twaje twumva ngo makuru bafite ngo bagiye kujyanwa muri hani muntu turavuga tureka tuhagere natwe zisambire ko na hani muntu y'umurara bakoya kujya tubisha bashaka amafaranga y'abantu buriye reka rimaragira ngo abantu ayabako baraje ashireho hasi ka kantu gasaba batere inkunga rugendo rwa buryo mu buhindi ya gusaga tongo felicitation kuri seti na madamu nyabitanga udusangiye nyabitanga meza ati bararushye ku maso nyabaraye baraye irondo usukura umuntu kuko rwose pe yahungiye tubona akasinzira akuramutse wese se tuba baye iki nuko bigenda buryo umuntu ushatse ko nyandi singo simbizi duni numiwe ngamwe akire mikoro yanyu rwose murakoze witoze gatambere yo kwimereza gatanaje abanyamba n'umwibarize nyabitanga kugiye ko byari bimeze bite cyangwa bigeze kubimubaza ndabizi nako wagendera aho ntago rurimi ruva mu kanwa n'akarekare ararushye koko hanye nenze uko era seti we yanaje mfite ubwoba seti karo sho anda kuza kubyuka yavunitse ahubwo nsanze seti ari muzima kurusha undi muntu uri we ntaga munini yewe ga ubugabo buto ubugabo buto mujye mu butinya ajyoni karagutondagira nko kubona batondagira kibuga kamutondagiye Nega twifuri ndikubwira wifuriza seti urugo rwiza Ah seti mwifuje rwose urugo rwiza ahazaza hazima Bajya bavuga bari ngo ushaka nabi ugasaza nabi Uri mu Kinyarwanda ushaka nabi ugasaza nabi gusaniza ko seti ashatse neza Ariko mbere yo kugira ngo tubanze kugira ku rugo rwe muri rusange ubundi seti yo Hahiyewe hadasha ko natwe twumubungu Ubungu yavuye mu kitiro cyacurega Bitu mbese bona cyajya gabaho ngo urupfu rutunguranye. Wageze uko bitunguranye. Ah! Ese seti nongera njeje ku verifya seti ni yateye inda. Seti ko muzi ko nta murara bihakana kore. Seti akoze ikano kanya. Ako rwose nyine ni urukundo. Ese seti wamumenye ryari Joni? Mwamenye kuva ryari? Sha seti muzi kera. Muzi kera iyo za Kongo iyo. Kera. Iruguru. Ese tegana ni mukuru yateruye n'imbunda Kongo cheriyo ajya gatubeshya ngo n'umwana umwana iyo myaka wo musatsi warapfutse bahangaha kandi agafite umusatsi ajya tugira ngo amasoso uva ngo baze kuba wabaho witwa wowe wari ugabone agahinja agafite amasoso nta gahinja akabyana n'isoso isoso ubu nyine ubukuze kuko nyine yigira igihe rizira iyo wumvishe imigani se tajyaca none se nyine twari twarabuze umuntu biduha se ntiyerekwa agiye ni turagushimiye cyane urakoze cyane kuri akanya kawe waruduhaye rwose namwe mwakoze kuza gushungera barongoranye ako ni uvuye gushungera mwashungiye njye naje naje ku butumire bwemewe mu muranga hanze mwibunza gutya gutya muratora gatora agakatakaye gutunye ndu giye gusoka njye ni urakoze cyane reka mbanze mbaze na Irene nawe ndabona je sawa Juni urakoze cyane